Solange ngo umbere umugore w'isezerano imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo ngusezeranyije ko nzagukunda ko nzakubaha kandi ngakubahisha muri byose tugwaye cyangwa dukomeye dukenye cyangwa dukize ndemeza ko tuzabana akaramata ko nta kizadutandukanya kiturutseho Imana ifashe kuzasoza iyi ndahiro amen Katwumve Solange nawe Jewe nyagikondiro Solange nguhisemo wowe ruberangiye Kofi ngombere umugabo w'isezerano imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo ngusezeranyije ko ngusezeranyije ko nzagukunda ko nzakubaha kandi ko kakubahisha muri byose tugwaye cyangwa turi bazima dukenye cyangwa dukize ndemeza ko tuzabana akaramata ko ntakizadutandukanya kinturutseho imana ifashe kuzasohoza indahiro amen amen reka tubakomera amashi twese twongera amashi menshi amashi menshi cyane kuri Kofi twumve Solange nawe bamuhe mikrofone nawe mwambikire iyo mpeta marira ibyishimo Imana ibahe umugisha mwinshi cyane bivuze mbirahira Imana izamfashe bizabe nkuko nabirahiye nzagukunda nzakubaha Mane guhumugisha mwinshi cyane Mane guhumugisha mwinshi cyane Nubundi nkuko nari nsanzwe mbikora Imana izamfashe mbikomerezeho ndetse bizagwira bibe byiza gusumbaho ndabizi Imana izabimfashamo
barakoze cyane reka baduhe aka hano kugira ngo bapfukame nsaba abashumba batambuke abapasiteri ba bishop muze kugira ngo duheshe abana bacu umugisha bapfukamye muhagaze mupfukame aho ngaho kuri ako kantu murebane mufatane mu biganza sabe musubize nkaha gukya bishopo reka dusabe bishopo gitoko tusenge twese namara mushumba araza gusenga bishopo gitoko asenge kugira ngo turangize iri sengesho mana mu izina rya Yesu Kristo uwera mana yacu we watanze umugisha wo kubana iki ni igikorwa cyawe we watanze umugisha bahisha isikiremwa uva kuma nico gituma niki gitondo turabisezeranije aya masaha kugira ngo duheshe abana bacu umugisha we wabivuze kandi niwe ushobora kubisohoza ibi tubikora mu jusho ya kandi kuzamuriye icyubahiro bitegerezwa kugenda kuzamuriye icyubahiro tubishashijwe mu nama kuzamuriye icyubahiro ugeza neza kuzamuriye icyubahiro ubaheze umugisha muriye icyubahiro tukuzamurire neza muri byose wamugisha mu mutasa wamugisha mu bana ba wamugisha mu miryango wamugisha mu bihugu wamugisha muri byose migabane y'isi wamugisha abagenda wamugisha abasohoka wamugisha abakora wamugisha bicaye babone kugira neza kwawe kuko uri Imana itanga umugisha wewe kibirengeye wewe bwiza bwacu wewe Imana iyo bakira imiryango we mani sezera chawe ndike vakuri kandi gasohoza muko kwawe ndiko kabaveho ubikore mana icucu chawe ndike kazaba bazahoza baramire aho bazata gisha wima mari jembo ya no kugubwa neza iteka ryose mu ngo zabo mizina rya bazagire nabaturanye beza mizina rya bazagwire bagwize mizina rya umwimbo witeka ryose tubasabiye gutyo kandi tubyiza yo mwese mukire Yesu Kristo no kureza murakoze cyane mashimenshi mashimenshi kado hagarare gucya mu ba felicita dufata ifoto imwe twese kugira ngo muze gusubira mu reka duhagarare twese bamwe bahagarare hano twegere abana bashire hagati cyangwa se murakoze cyane murakoze bashumba Imana ibamugisha mwishye hanyuma reka badufashe hano kugira ngo banze baze basinye kofi naze
reka bazamuke ba bigire hano tubahe certificat iyi ni impamya ushobose ntayo mwari mwararonse none ubu ngo uhu niko byemewe kizamene mwakirangije kandi mugitangiye imana izakomeze ibubakire kandi imana izobashigikire muri byose urakoze cyane mukurangiza nimufate mu rukoko bako njyewe pasiteri Sibomana mwungeri wungirije ishengero KDP paruwase bwiza kubw'ububasha mpabwa n'itorero KDP kubw'ububasha mpabwa n'Imana ndemeza ko uyu munsi kuri izi tariki zitandatu z'ukwezi kwa kane 2024 Ruberangeyo Kofi abaye umugabo wa Solange na Solange abaye umugore wa Ruberangeyo Kofi nuko icimana yamatanije yakagira umuntu uzagitandukanya amen murakoze cyane reka tuze kuja mu mwanya w'abayumbe nibaze batuzanire n'igiseke kugira ngo tubashe gushigikira aba bantu bacu uru rugo dukomeze tubashigikire muraza gushira aho ngaho hanyuma hari gisirimba muze Kofi murabizi kuko no muyumbe nico gituma duha dukoresha abayumbe cyane niwe coordinateur national muri aka karere ka Burundi niwe ubayoboye no mu coordinateur ni coordinator w'ibyo bikogwa nibaze mu ndirimbo yabo ngufi kugira ngo baze gushima n'abanyamasengesho bahano muri KDP nanone niwe usanzwe bayoboye baze nabo batambane n'abantu nyuma yabwo hari impano itorero baza gutanga bateganyije nanone baze nabo kuyitanga iyo mpano ishengero reka rero batuje imbere muri iyo ndirimbo kandi Solange niwumva wo kwishaganya uwohoke na Kofi niwumva wo kwishaganya takibaso mubohoke imana niyo yabikoze abantu babikoze nabo byitirira byogorana kuzemesa karibu cyane muri yo ndirimbo dushikanira imana cyangwa se dushikana ayo maturo yo gushigikira abantu abayobozi b'abayumbe basi n'abandi batandukanye jambonge irarema jambonge imana irarema jambonge irarema jambonge imana irarema jambonge irarema Jambo gimana ira Tabowe tabarumu Tongwi beshe Ibuse irami kora Oh, nure mani yosi nage I jambo ge ira Ai jambo gimana ira Ai jambo ge ira Ai jambo gimana ira Abowe kagarumu Tumwi beshe Ibuse irami kora Oh, nure mani yosi nage I jambo ge ira Jambo gima, jambo gima narira I jambo ge mirare Ai jambo gima narira Nambo e tagarumu Tomu ibese Ibuse irabi kora Oh, nure mani
yosina jambo ijambo ye ira jambo jambo imana ira jambo ijambo ye ira jambo ima jambo imana ira tagi kome ibe yawe yawe sina risumba Umuhanga Yesu arakora ibyo ushaka bimewe nawe Yesu arakora n'umukozi n'umukozi umuhanga Yesu arakora ibyo ushaka Yesu arakora n'umukozi n'umukozi umuhanga Yesu arakora ibyushaka ibyushaka imbere na Yesu arakora n'umukozi we n'umukozi umuhanga Yesu arakora ibyushaka we ibyushaka imbere na Yesu arakora n'umukozi we n'umukozi umuhanga Yesu arakora ibyushaka we ibyushaka imbere na Yesu arakora n'umukozi umuhanga n'umukozi we umuhanga Yesu arakora ibyushaka we ibyushaka imbere na Yesu arakora Yesu arakora we arakora n'ukuri n'ukuri arakora n'ubwo n'ubwo atarasubizwa gusa kuko umutima Yesu atuye inyuma we atuye inyuma y'ibihe aruta aruta itangiriro n'ubw'ibihe n'ubw'ibihe bwayiruka Wende bimukora ho Yesu arakora n'umukozi umuhanga n'umukozi umuhanga Yesu arakora ibyushaka bimeme nawe ibyushaka bimeme nawe arakora n'umukozi umuhanga n'umukozi umuhanga Yesu arakora ibyushaka we ibyushaka bimeme
Thank you.
murakoze cyane murakoze cyane turaza kugongera hari akasigaye imino nakarangize ariko hallelujah amen wa mugabo yaravuze ngo uraho muri muri Israheli Dawidi yaravuze ngo cyagituma ngo abyina ngo ihuze kagira igapanguka ngo nuko imana ngo yimuye ise w'umugore we ku ngoma iramwimika kubera iyo mpamvu tibinte yisoni simpantwazi zo muha mutekereza ntacu bimbwiye imana niyo yakoreye kukofi buno bukwe amen kandi je uri muri cortege yiwe hari bitangaza ko nokuri tugiye kwirukana kofi ni umugabo ufite abana yakeneye gutunganya ibyino zira neza muri uwo mujyo rero njya kumusaba atambuke hano ishengero n'abicaye muratwihanganira oyaye araca ari mu mwanya w'icyubahiro gumaho ndabizi kuza uje kuza mu buryo butari bwo oyaye kora umuziki papa kora kora